Imana abigira ibanga, abigira ubwiru, aricecekera, aravuga ngo Imana ivuganye nanjye, reka nzinduke. Niko biri tubwiye ngo Aburahamu enda navuze ngo hari amahirwe aterwa no kumvira. Aragenda ajyana umwana we umwe w'ikinege Isaka, amujyana ku musozi wa Moriya. Imana itugirire neza, Imana birayinezeza, biyikoraho. Ngo aragenda ngo ajyana n'amatandiko y'inkwi, inkwi zo kotsa igitambo. Wakwibaza ngo Aburahamu yaratekerezaga ahubwo yari afite kumvira, yagize kumvira. Muribuka Imana imuhagurutsa ikamuvana muri Imana irishima, iravuga ngo ndirahiriye. Marayika yongera guhamagara Aburahamu ngo ari mu ijuru, aravuga ngo uvuka Uwiteka avuze ngo irirahire ubwo ugenjeje utyo, ubwo bigenjeje utyo. Buriya hari ikintu dukora Imana ikishima, Imana ikarahira, Imana igafata umwanzuro. Hari ikintu ushobora Yesu nashimwe, Yesu wacu ahabwa icyubahiro. Ndashima Imana yo mu ijuru, ni Gatera Jose guturuka muri Philadelphia. Ndashima Imana yo mu ijuru kubw'igitondo cyiza, gitondo cy'umugisha, gitondo Imana yaturemeye kugira ngo tunezerwe, tuyishimire. Imana yo mu ijuru rihabwa icyubahiro. Ndabasuhuje kandi mu izina rya Yesu, inshuti zacu, abakozi b'Imana dusangiye uyu murimo, dukorana umurimo mwiza mu itorero rya Philadelphia. Imana y'amahoro ibagirire neza, Imana yo mu ijuru ibagirire neza, abadukurikirana, abadusengera, abadushyigikiye kubw'ubutumwa bwiza. Imana y'amahoro ibagirire neza, Imana ishimwe. Turashima Imana cyane tugeza aya magingo, tugihumeka umwuka w'abazima. Kandi ikindi, Imana yaratuzirikanye, yaradusize kugira ngo tubwire abantu kugira neza kwayo. Imana yadusigiye kugira ngo tubwire abantu ko ari Imana ishobora byose. Imana rero ishimwe. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo, ndashaka ko tuganira ku ijambo rikomeye tuvuga ku mahirwe. Amahirwe aterwa no kumvira. Amahirwe aterwa no kumvira. Turabizi kenshi abantu bakeneye amahirwe kuva umuntu agihumeka, ari muzima, akiri guhumeka umwuka w'abazima akiriho, abakeneye amahirwe. Abantu barara bakora amasaha 24, hari abayakora bataruhuka, baba bakeneye amahirwe. Abarara mu ngendo baba bakeneye amahirwe. Rero amahirwe aterwa no kumvira Imana. Hari amahirwe aturuka ku kumvira. Umuntu akumvira akagira amahirwe aterwa no kumvira. Twagiye twumva abantu benshi bavuga ngo disi yagize amahirwe, cyangwa se ngo yivukije amahirwe, yari yagize amahirwe, yiyambuye amahirwe. Dukunda kumva abantu babivuga, wiyambuye amahirwe, wikuye mu mahirwe. Dawidi niwe wavuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Rero amahirwe aturuka mu kumvira, aterwa no kumvira. Ndagira ngo tuyamenye uyu mwaka, tugende twubaha Imana kurushaho, kuko habamo n'amahirwe aterwa no kumvira. Hari abantu bazi gukora, cyangwa se bize cyane, cyangwa se bafite uburyo babayeho ugasanga babukoresheje neza, ariko biturutse mu mahirwe. Bakagirirwa ayo mahirwe, ibyo binjemo byose bakabigiriramo umugisha. Ayo bayita amahirwe aterwa no kumvira. Amahirwe aterwa no kumvira. Aterwa no kumvira, ukagira amahirwe, ukaba umunyamahirwe, ariko byaraturutse mu kumvira. Wumvira Imana, wumvira se n'abayobozi. Hari abantu bumvira bakumvira abayobora, bakumvira bosi babo, bakoresha babo, ugasanga umubosi amwikomejeho, niyo akazi kahagarara kakagenda nabi. Ariko kubera ko wumviraga, akakubwira ati genda nzaguhamagara, ntacyo buri ahangaha, ugasanga aragukomeje. N'Imana nuko. Hari amahirwe eguha aturutse mu kumvira. Hari amahirwe iguha aturutse mu kumvira. Yo wumvira ugira amahirwe kenshi 100% biturutse mu kumvira. Abagabanya abakozi bakavuga ati uriya ni mu mureka ajya yumvira, ni mu mwihorere.
hazi ikibazo wowe ugasanga bakwikomejeho kubera iki? Kubera kujya wumvira no mu by'Imana no mu gakiza hari amahirwe aturuka mu kumvira. Ndashaka ko tuganira ku mugabo witwa Aburahamu. Nguyu nguyu Bibiliya tubwira ko yatoranijwe mu muryango wa Tera. Imana iramutoranya, iramubwira ngo nahaguruka agende ave muri Uriya Bakarudayo ajye mu gihugu Imana izamwereka. Hanyuma ngo arahaguruka yumvira Imana, arahaguruka agenda atazi yajya, ariko gusa agenda abwirijwe n'Imana, yumvira Imana, akora icyo Imana imubwiye, arahaguruka aragenda agurukana n'umugore we. Imana iramuhagurutsa, Aburahamu arumvira. Kandi dukomeje gusoma inkuru za Aburahamu, twasanze Aburahamu yaraje kugira amahirwe kubera ko yumviye Imana, kubera ko yumviye Imana yaje kugira amahirwe. Rero hari amahirwe aterwa no kumvira. Ndagira ngo uyu munsi utangire utekereze ngo ariko ubu ubuzima bwanjye bumeze bute? Jya wisubiraho, numva ijambo ry'Imana riba rimanutse kugira ngo wisubireho. Ntabwo riba rije guca imanza gusa ngo rica amateka, ahubwo riba rije kugira ngo wisubireho, urebe ngo mbese koko ubu sijya ubwiwe, ubu ndumvira, ubu numvira Imana. Murabizi ko hari abantu benshi bagiye bazira kutumvira, nk'umwami Sawuli. Imana yari yamugize umwami w'Abisirayeli, ariko abamwo mu gihe kirekire, igihe gito nicyo yabayeho umwami, ikindi kibamwo yiyobora. Imana yaramukuye ku bwami ndetse yarishakiye undi. Mu muryango wa Yesayi yaragishakamo undi, iramwimika. Iravuga ngo niboneye umuntu mfite umutima nishimira. Iramwimika Dawidi, araza asimbura Sawuli, akomeza gukora, ariko Dawidi yarasutsweho amavuta. Kubera iki? Kubera ko Sawuli atayumviye. Kumvira ngo biruta ibitambo, biruta amaturo. Reka rero hari amahirwe aturuka mu kumvira. Utangire witoze kumvira Imana, tangira witoze kumvira mu buzima bwawe bwa buri munsi. Niba ukeneye amahirwe, niba ukeneye kurama, niba ukeneye guhura n'Imana, tangira witoze kumvira. Niba ukeneye kuba umukristo mwiza no mu rusengero no mu nzu yayo, yuri umukristo mwiza wumvira, pasiteri aguhoza ku mutima we. Abakristo baragukunda, niyo urwaye baragusura, niyo utabonetse baraguhamagara bakakubaza bati kutabonetse iki cyumweru ko tutakubona. Kubera iki? Uri umuntu wumvira, uri umuntu wubaha, uri umuntu wubaha Imana, uri umuntu wumvira mu nzu y'Imana, mu diakoni. Abakristo barinjira bakakubona wumva, bakakwiyumvamo kubera kumvira. Hari amahirwe aterwa no kumvira. Uyu munsi turifashisha ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho 22, ibice 22. Turahera ku murongo waho wa mbere, ariko umutwe w'amagambo haravuga ngo Imana igerageza Aburahamu, imutegeka kwitambira Isaka. Aha harimo kugerageza. Imana igerageza Aburahamu, imutegeka kwitambira Isaka. Iramugerageje, habonetsemo kugeragezwa. Ariko iyo wumvira, ubuzima bwose ubunyuramo kandi ukabushobora. Iyo ufite impano yo kumvira, iyo uri mu mwuka wo kumvira, ntabwo uvuga ngo sibyo sinabyihanganira, ntiwavuga ngo ibi ntibishoboka. Umuntu wumvira, ubuzima bwose agezemwo arumvira. Ikintu cyose kimubayeho arabanza agatega amatwi. Aha rero Bibiliya tubwiye ngo Imana igerageza Aburahamu, imutegeka kumuha gutamba Isaka ngo abe igitambo, kandi yari umwana umwe. Cyari ikigeragezo, ariko Aburahamu kubera kumvira Imana aravuga ngo ntacyo, ndakora iby'Imana imbwiye. Umurongo waho wa 22 haravuga ngo hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu, iramubwira iti Aburahamu. Aritaba ati karame. Iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda, ujyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka, ujye mu gihugu cy'Imoriya, umutambireyo ku musozi ndi bukubwire, abe igitambo cyotswa. Aburahamu azinduka kare kare, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, ajyana n'abagaragu be 2 na Isaka umwana we.
Isaka ajyana na Isaka umwana we yasa inkwi zo kotsa igitambo, arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye. Aburahamu azinduka kare kare, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, ajyana abagaragu be babiri na Isaka umwana we. Imana ishimwe. Reka duhere kuri uyu murongo waho wa kabiri, niho nashakaga umurongo wa mbere, ngo hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu, iramubwira iti Aburahamu, aritaba ati karame. Iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isari, ujye mu gihugu cy'Imoriya, umutambireyo ku musozi ndi bukubwire abe igitambo. Imana itugirire neza. Imana ihamagaye Aburahamu, iramubwiye ngo jyana umwana wawe ujye ku musozi wa Moriya, ujye kumutambiraho igitambo cyotswa. Imana igerageje Aburahamu, iramubwira iti hagurukana umwana wawe ujye ku musozi Moriya, ujye kumutambiraho igitambo cyotswa. Hanyuma umurongo wa gatatu uravuze ngo Aburahamu azinduka kare kare, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, ajyana abagaragu be bombi na Isaka umwana we. Ajyana abagaragu be bombi na Isaka umwana we, kandi arazinduka akora iby'Imana imubwiye. Imana ishimwe. Imana itugirire neza. Bibiliya ishatse kuvuga ngo iki? Bibiliya iravuga kuko Aburahamu yageragejwe, Imana ikamubwira ngo nahagurukane umwana we Isaka ajye kumutamba ku musozi wa Moriya. Ngo Aburahamu arazinduka kare kare, akora iby'Imana ishaka, akora iby'Imana ivuze, aramujyana. Ajyana umwana we, amugeza ku musozi wa Moriya, ajyana n'abagaragu be bombi. Yumvira Imana. Imana yari ivuze ngo nahagurukana umwana we ajye kumutamba. Hanyuma ngo Aburahamu arazinduka kare kare, yumvira Imana. Imana itugirire neza. Arayumvira, arazinduka. Imana abigira ibanga, abigira ubwiru, aricecekera, aravuga ngo Imana ivuganye nanjye, reka nzinduke. Niko biri tubwiye ngo Aburahamu azinduka kare kare, ashyira amatandiko ku ndogobe, ajyana n'abagaragu be bombi na Isaka umwana we. Bivuga ngo Aburahamu ntabwo yagize wagisha inama ngo avuga ati se buriya koko mbikore, umwana umwe nabyaye muri zabukuru, umwana umwe nabyaye ari ikinege, ubu koko mujyane mutambe mu gitambo. Ahubwo ngo yarazindutse kare cyane mu gitondo, yumvira Imana, aragenda. Navuze ngo hari amahirwe aterwa no kumvira. Aragenda ajyana umwana we umwe w'ikinege Isaka, amujyana ku musozi wa Moriya. Imana itugirire neza. Imana birayinezeza, biyikoraho. Ngo aragenda, ngo ajyana n'amatandiko y'inkwi, inkwi zo kotsa igitambo. Wakwibaza ngo Aburahamu yaratekerezaga, ahubwo yari afite kumvira. Yagize kumvira. Muribuka Imana imuhagurutsa ikamuvana muri Uriya w'Abakaldayo, yaramubwiye ngo nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe rizaba umugisha. Imana itugirire neza. Bagira kumvira. Umurongo waho nanone wa 15, Bibiliya iravuga ngo Imana iha umugisha, Imana iha Aburahamu umugisha ukomeye. Kubera iki yamuhaye umugisha ukomeye? Ni ukubera ko yumviye. Kubera iki yamuhaye umugisha ukomeye? Ni ukubera ko yahagurutse akajyana umwana we. Ni ukubera ko yumviye. Bibiliya iravuga ngo Imana iha umugisha, Imana iha Aburahamu umugisha ukomeye. Era kumuha umugisha ukomeye kubera ko yatanze umwana wayo w'ikinege. Yahagurutse yumviye Imana. Imana imuha umugisha ukomeye. Yitanze yumviye Imana.
ndashaka kukubwira ngo niwumvira Imana, Imana izaguha umugisha ukomeye. Hari umugisha ariko hari n'umugisha ukomeye. Imana izakwishimira, Imana izishimira umutima wawe. Hanyuma umurongo wa 15 haravuga ngo maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ati ahamagara Aburahamu aramubwira ati ahamagara Aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiriye niko Uwiteka avuga ubwo ugenjeje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege. Imana irishima iravuga ngo ndirahiriye. Marayika yongera guhamagara Aburahamu ngo ari mu ijuru aravuga ngo uvuga Uwiteka avuze ngo irirahire ubwo ugenjeje utyo, ubwo bigenjeje utyo. Buriya hari ikintu dukora Imana ikishima, Imana ikarahira, Imana igafata umwanzuro. Hari ikintu ushobora gukora cyiza, hari ikintu ushobora gukora kigakora ku mutima w'Imana. Aburahamu yari yakoze ikintu gikomeye, yari ahagurukanye umwana we w'ikinege, umwana umwe. Njya nibaza nkawe bakubwiye ngo ufata umwana umwe mu bana 10 ufite, ushobora kutabyemera. Bakubwiye ngo gira iki, kenshi uzarebe niba tugiye kugira ikintu dukora twumva ngo tugiye kunezeza Imana, tureba ikintu cyoroheje kitari budukore ku mutima ngo twumve ko dusenyaguritse. Ariko Aburahamu yahagurukanye umwana we w'ikinege, yahagurukanye umwana we akunda, yahagurukanye umwana we nta wundi n'imyaka yari afite yonyine, nta mpamvu yarebyeho. Yaravuze ngo ni wowe wamumpaye ni nawe umwishubije. Hanyuma Imana irabireba iza gutanga igitambo nyuma, ariko iramubwira ngo Aburahamu ndirahiriye kubera ko ukoze ibyo, kubera ko ukoze ibyo. Ntabwo nzi ibintu ukora we byatuma Imana yirahirira ikavuga ngo nukuri ndabyemeye, nukuri sinzi ikintu wakora cyatuma, cyangwa sinzi ikintu wakoze cyatuma umutima w'Imana unyurwa. Ariko uyu munsi ugire kumvira, uyu munsi ugire kumvira Imana. Imana iravuga ngo maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiriye niko Uwiteka avuga ubwo ugenje utyo, ubwo ugenje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege. Ubwo ugenje utyo bwari uko ubigenje, bwari ibyo ukoze, bwari uko ubwirije, bwari uko ubusenze, bwari ayo masengesho ufite. Hari ijambo Imana yabwiye Salomo, iramubwira ngo Salomo niba ari ibyo unsabye ntusabe kurama, ntusabe ko abanzi bapfa, mbiguhanye n'ibindi byose. Ari ibintu umuntu akora igihe cyose y'umuntu agize imirimo myiza, y'umuntu agize kumvira. Hari ibintu bituma umutima w'Imana unezerwa, hari ibintu bituma Imana yisubiraho, hari ibintu bituma Imana igira imbabazi. Bwo ugenje utyo, bwo ubigenje utyo ndirahiriye Aburahamu, bwo ubigenje utyo ntunyime umwana wawe ukunda w'ikinege. Urabona ukaba unyumviye. Aburahamu yari yumviye Imana ku rwego rwo hejuru, yari yumviye Imana ku rwego rwo hejuru. Ndagira ngo uyu munsi dufate umwanzuro, tugire kumvira. Hari amahirwe azana no kumvira, hari amahirwe azanwa no kumvira. Tugire kumvira, tugire kumvira Imana mu rwego Imana iri bwishime igafata umwanzuro, Imana iri bwishime ikimanukira. Hari abantu bigeze kunezeza Imana, barayumvira bagera ku rwego bavuga bati turabajugunya mu itanura ry'umuriro. Baravuga bati nukuri niyo mwatujugunyamo nta kibazo, ariko icyo tuzi Imana twizeye ishobora kudukiza uwo muriro. Ariko niyo itabikora, abo basore ngo banejeje Imana ku buryo Imana yimanukiye ubwayo, irimanukira iravuga ngo barampamije. Hari igihe uhamya Imana, hari igihe ugira guhamya ukagira kumvira Imana. Bari baravuze bati nta yindi Mana twaramye, bumvira Imana kugera kuri cyagiye bacanye itanura ry'umuriro, ngo hanyuma baranga barakomeza bati tuzayumvira ntabwo tuzayivaho. Hanyuma ngo Imana irimanukira, Shadraka na Meshaki na Abedenego bamaze gufata umwanzuro wo kumvira Imana gusa, ngo Imana yarimanukiye. Ku buryo umwami yavuze ngo mbese ko bari batatu wakanavuye kandi nawe arasa nk'umwana w'Imana.
hari imana yo wagize kumvira, hari ibintu uhagararamo neza Imana ikimanukira. Hanyuma rero ngo Aburahamu yavuga ngo ubwo ubigenje utyo Aburahamu, ubwo ubigenje utyo, hari ukuntu ugenda wubaha Imana, hari ukuntu ugenda wumvira Imana. Kandi reka nkubwire, Imana ntabwo uzayumvira Imana utabona, uzabanza wumvira abakuyobora, uzabanza wumvira abo mubana, uzabanza uba umuntu woroheye buri muntu uwo ari we wese, ugire kumva umuntu hanyuma umusobanurire ariko wabanje kumwumva. Rero banza worohe, banza wumvire, hanyuma Imana yo mu ijuru uzisanga uri kumwe nayo. Banza wigire kuri abo mubana, banza wigire kuri abo bakuyobora, banza wigire kuri abo muterana, banza wigire kuri abo ngabo mufatanije umurimo, ugire kumvira. Hanyuma Imana yo mu ijuru uzayisangamo, uzasanga muri kumwe. Imana itugirire neza. Reka tugire kumvira, reka tugire kumvira bene data, reka tugire kumvira, twumvira Imana. Noneho Imana, Bibiliya yavuga ngo ubwo bigenje utyo ukama umwana wawe rwose w'ikinege, ntumunyime. Kumvira bakristo, kumvira bene data, mureke twumvire. Reka dusoreze kuri iri jambo riri mu gitabo Gutegeka kwa kabiri, turasoma mu bice bya 28, turaherana none ku murongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo abantu bose bavuge bati amena. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Imigisha yose izakuza ikugereho nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe. Murongo wa 7 haravuga ngo Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bazaca mu nzira imwe bagusange, bazaca mu nzira imwe ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe. Uwiteka Imana yawe, Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusange baguhunge baciye mu nzira indwi. Imana itugire neza. Bazaca mu nzira imwe bagusanze baguhunge baciye mu nzira 7. Niugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, Imana izatuma ababisha bawe bagusanga bace mu nzira 7 bahunga. Imana itugirire neza. Ariko bizaterwa n'iki? Nuko wagize umwete wo kumvira Uwiteka Imana. Mureke rero tugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana, mureke tugira umwete wo kumvira Imana yacu, mureke tugira umwete wo kumvira abayobozi, mureke tugira umwete wo kumvira bene data tubana dukoresha, tubumve n'umukozi wawe wagira umwete wo kumwumvira. Ukumvira hari umugisha, hari amahirwe aterwa no kumvira, hari amahirwe aterwa no kumvira. Rero Imana yo mu ijuru itugirire neza, tugira umwete wo kumvira. Imana ishimwe. Ndagira ngo rero mbasengere. Birashoboka yuko utacyumvira, cyangwa se ibyo utibye nta nibyo narinzi, byo ntibindeba. Hasi umuntu yumvira ate? Ndumvira ngomba kugendera ku mategeko. Hari ukuntu witwara, ariko utangira witekerezeho wumve ngo iri jambo ni wowe Imana irihaye, ni iryawe. Twumvira Imana, twumvira Imana, dukorera Imana tuyumvira, twumvira Imana. Tangira witekerezeho, tangira ubitekerezeho. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Ndagira ngo usengere, ndagira ngo usengere, ngusengere Imana. Imana yo mu ijuru iguhe kumvira. Hari amahirwe aterwa no kumvira. Gerageza ushaka amahirwe muri uyu mwaka, gerageza ubone ukuntu wabona amahirwe. Hari amahirwe rwose aturuka mu kumvira. Gerageza urebe yuko wayabona, shakisha urebe ko wabona ayo mahirwe. Ndagira ngo usengere Imana, ndagira ngo usengere Imana. Tujye gusengera iri jambo kugira ngo risohoze icyarizanye, kuko iri jambo niwe nanjye turyumvise.
Imana iragira ngo ikonge. Mana data wa twese, Mana ishobora byose, iri ni ijambo ryawe turarisengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana ushoboza abantu bawe kukumvira, ushoboza abantu kumvira, abantu bakumenye nk'umwami n'umukiza, bakakwimika bakakugira uwa mbere. Reka bakumvire Mana, abakristo bakumvire, abayobozi bakumvire mwami Yesu, abantu bakwizeye nk'umwami n'umukiza wabo, reka bagire kumvira mu izina rya Yesu Kristo. Itorero Mana ntakabemwe abigomeke mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bakirijwe nibagira umutima uciye bugufi, bagira umutima wo kumvira, kuko hari amahirwe aturuka mu kumvira. Urakoze kubwira ijambo, turarisengeye niryaguke, risohoze icyarizanye, izina rya rihabwa icyubahiro. Urakoze mwami Imana, turagushimye kubwira ijambo, turagushimye kugira neza, turagushimye kushobora byose, turagushimye kuri umwami. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Dusengeye abarwayi ndwara zitandukanye, ndwara z'amayobera, ndwara z'imyuka mibi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu. Zindwara turazikumiriye, zindwara zibatatse, zindwara zibabujije amahoro. Mana nubagirire neza, niwiyerekane kuko uri Imana. Kiza abarwayi, ongera agakiza abakijwe, Mana ubongerera agakiza mu izina rya Yesu. Tanga ubugingo, shyigikira umurimo wawe, shyigikira itorero, shyigikira abashumba, shyigikira itorero, shyigikira abakristo. Imbaraga z'Imana nizikora imirimo n'ibitangaza. Dusengeye igihugu cyacu, gihe umugisha Mana, kigirire neza, wiyerekane, kigirire neza, shyigikira abayobozi batuyobora. Maboko y'Imana nabe mu gihugu cyacu, maramwe ibyorezo, maramwe indwara, katika jina la Yesu igaragaze kuri buri wese. Urakoze kubyumvise, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha. Ni Gatera Jose guturuka muri Philadelphia. Imana y'amahoro ibagirire neza. Reka mbahe telefone kugira ngo tuze kubafasha, niba hari aho mutumvise neza twaza kubasobanurira. Ni 0785 98 944 0785 98 944 na 0722 74 34 93 rimwe 0722 74 34 93 rimwe. Imana y'amahoro ibaha umugisha naho utaha.